Ubwo tuvuge ko nyine iyi jenoside yo mu Rwanda ishingiye ku bwoko, icyo si tucyemeranya? Oya, ntabwo tucyemeranya. Nakubwiye ngo genda. Nyine uretse ngewe Uretse gato. Uretse ngewe mbanze ngusobanurire, bro. Nakubwiye ngo genda ukore research. Hari speech z'abayobozi b'Interahamwe bavugaga abantu bagiye guhiga abo ari bo, bakabaperesiza, bakoraga precision, bakavuga ngo tugiye guhiga Abatutsi b'Inyenzi n'Abahutu b'Abanyenduga b'ibyitso byabo. Abo bantu bombi bagiye barahizwe. Uwo uri kuvuga ko hahizwe ubwoko gute? Ntabwo hahizwe ubwoko, nta nubwo hahize ubwoko, hahize Interahamwe. Ariko se- Abo bantu. Jenoside yatangiye ryari? Si yatangiye 94 ku itariki 7? Ya. Nibyo, nabyo ntabwo ubyemera? Ndi kumva ufite ibibazo byinshi, bro. Oya, reka dusobanurirane. Umuntu ajya atwara ibintu bifatika, apana kujyana ibintu bitari ku murongo. None se umva nkubaze. Nakubwiye ko njyewe naje nabogamye, tugiye kwiga amateka y'u Rwanda uko ari. Umva nkubaze. Ahantu bita Ibyumba urahazi? Yeah. Ibyumba urahazi? Ahantu bita Ibyumba, Nyacyonga Ibyumba bazi? Ndahazi. Ndahazi Nyacyonga. Wari wigera uganira n'abantu baho barokotse ubwicanyi bwaho ngo bakubwire igihe bwatangiriye n'ababukoze? Ndabyumva. Ntabwo ndenda aho. Ndabyumva ntabwo urabikora. Jewe nzi ko, umva, jewe nzi ko Nyacyonga abantu bahahungiye ari benshi. Oya, abahapfiriye. Abahungaga bazaga mu nkambi yari i Nyacyonga. Umva, oya, Abahapfiriye. Inkambi itarabaho. Umva nkubwire, umva nguhe indi reference, noneho uzabona icyo ujya kubaza nujya gukora research. Urumva, Inkotanyi zateye mu 1990, itariki ya 1 y'ukwa 10. Uri kumva? Iyo tariki ya 1 y'ukwa 10, abaturage ba Nyacyonga batangiye gupfa, ku buryo ku munsi bahambaga abantu 100 byibura, ukoze ugereranyije. Hari n'ubwo barengaga, ariko byibura 100 ku munsi, ntabwo bajyaga munsi muri 90. Bapfaga bishwe se? Bishwe. None se abantu 100 ku munsi, hari iyihe ndwara, hari ikihe cyorezo? Kandi inkota ubwo Ahantu hahuriye abantu benshi haba indwara. Kandi ikindi kintu ugomba kumenya, intambara Uretse igira amakuru winyumva menshi nabi. y'ibihuha yo kure. Wikumva nabi. Muri 90, tariki ya 1 z'ukwa 10, Inkotanyi zitera, zatangiye kwica abaturage ba Byumba, ku buryo ku munsi bahambaga abaturage 100 byibura ku munsi umwe. Utagira ngo ni n'ikindi cyorezo cyabishe, bicwaga n'Inkotanyi zateye ziturutse Uganda. Ariko ubundi reka nkubaze. Buretse, ni icyo gihe jenoside Ubundi intambara urayisobanukiwe. Banza unyumve. Ni icyo gihe jenoside yatangiriye, uranyumva? Kuko abo baturage bicwaga nta cyaha bakoze, nta rubanza rwabaye ngo bakatirwe. Urumva, bicwaga nta kosa bakoze, bicwaga atari n'abasirikare bari ku rugamba. Ni ukuvuga ngo icyo gihe None se jenoside mu Rwanda yari none se abo uri kushinja jenoside, Inkotanyi uri kuzishinja, zaje zije kureba abo baturage? Zaje zije Urumva kwica utangiye Abanyarwanda. guhindura iki? Utangiye guhindura nyine ubusobanuro bwa jenoside, kandi niyo turi kuvugaho. Zaje zije kwica Abanyarwanda kuko nibo zaherewe, kandi nta cyaha Zazaga zari ziri kurwana. Reka nkubwire, we nujya muri zone bari kurwaniramo ukanga guhunga nk'umuturage bakakurasa, uzavuga ngo wowe barakwishe wanze guhunga. Nturi umusirikare, uri muri zone iri kurwanirwamo, uyigumyemo ubwo. Kandi.